Mwami wanjye, urugero rusumbyeho, Mwami mfasha urusheho. Ntabwo ngifite umutima wo kuguma muri iyi si, kuko bamwe babikunda, bambwiye kujya mbere. Bwiza bwawe, ariko nkomeze nsenge Yezu ubwo nzabe iwawe. Zamura amasengesho wangeneye. Turirimbe indirimbo ya 44. Ibyo nkora nkiriho bizarangirira, kuko kudapfa kuzakurabuka. Nimara nzabona Umukiza wanjye, kandi azabanyakiranye ibyishimo. Nzamureba, nzamumenya, nzaza imbere. Nzamusingiza iteka, tuzishimire imbere ye, twahumuriza burigize ibiganza bigaruwe nahiye zamurora mu maso ye, turi kumwe mw'ijuru, kubwiza bwe busa nzamusinezererwa imbere. Wari uhari yaje uri hehe? N'ibihe bigoye, ni amarira ni menshi, abantu ni benshi bari kurira, kwihangana byabananiye. Ariko nagira ngo mbibutse ko urupfu niyo nzira ya twese. Ni ibihe bigoye, ni ibihe bibabaje, ni ibihe buri muntu wese akwiriye gutekereza ku iherezo rye cyane, ndetse buri wese agahora yiyeza kugira ngo ejo uzasige inkuru nziza imu Iyo telefoni uwagira icyo ashobora koherezaho, wakibona wowe ubwawe bitanyuze ku wundi muntu? Oya, ntimwe muri ni nomero niyo. Wowe ukaba wifuza cyangwa se icyo wakwisabira abantu babanye na Vava, wenda tutabivuze cyane twebwe, ni iki wumva wasaba abantu babanye na Vava? Abantu baba nuko nasaba babanye na Vava ni uko bagomba kuntera inkunga, tukamuherekeza neza, tukamushyingura neza mu cyubahiro, ntahambwe nk'iyandagazi. Hari abana yari afite, ariko wenda mu itangazamakuru ntabashyiremo. Ese byari bimeze bite? Dusobanurire. Murakoze. Vava afite abana babiri, hari ahantu ari, ariko ejo azaba ahari. Yari yagiye mu biruhuko. Ariko ejo azaba ahari, ari kuza, yari yahashyika. Ni impamvu mutamushyiraga mu itangazamakuru. Usoma kumufisha imyenda y'ishuri. Nze yiryamiye hasi, ntabwo ari kuvugana n'abandi bana, ariko nta kibazo, Abanyarwanda barageza kuba bamufasha. So reka tubashimire, ariko numva mwakongera mukibutsa nimero zanyu kuba abantu bifuza kuba babafasha, abantu bifuza kuba batera inkunga umuryango wa Vava. Okay, murakoze. Nimero zo gutera inkunga ku mubyeyi wa Vava n'abana ni 0787740401. Kanongere nyisubiremo, ni 0787740401. Ibaruye kuwitwa Niyigaba Theoneste, niyo twa umukecuru yabonye ko yanyurwaho inkunga kubikeneye. Murakoze. Ahari ibindi birikora, ikibazo ni amafaranga rero. Hari umwanya ariko muteganya mukavuga uti wenda hagize ubushobozi buboneka cyangwa hakagira uwitanga iki kintu, wenda bitarenze uyu munsi twaba twamuherekeje. Mwateganyaga kumuherekeza ryari ubundi nk'umuryango? Nk'umuryango nyirizina. Kuko baramusuzumaga, ikibazo cyari igifu, bamusuzuma bakabura izindi ndwara, kandi Vava bakabona ararembye. Rero ikigaragara, kuko nabonye n'imiti bamuhaye bazamuka, bamuhaye ibinini by'umutwe, bigaragaza ko nyine nabo ubwabo bari bayobewe ikintu arwaye ya. Yiribwaga mu gifu, bakamuha ibinini by'umutwe? Oya, nyine buriya bo bakoze ibishoboka, babona indwara bari kuvura, nyine babona ntibiri guhura cyane, ko ngira ngo murabizi ko harimo amarozi. Ni amarozi amuhitanye, ntabwo ari igifu, ni abanzi bamwivuganye. Mumbaze ibintu byinshi, mumbabarire rwose. Kofina, komera, komera, komera cyane. Mu minsi ya nyuma yari ameze gute? Dusoreze aha basi. Mu minsi ya nyuma mood yari imeze gute? Mumbabarire pe, mumbabarire, ndi mu bintu byinshi, turi mu bintu by'amasirikeyi n'ibirarangira. Mumbabarire, mumbabarire. Arame. Ngayo nguko, ni Fina utorohewe. Aha turi ku bitaro. Imodoka ntiraza, imodoka ntiraza itwara umubiri wi i. Ncitse intege kabisa. Nimutuzanire imodoka dutwara umubiri, tugende, tugende. Reka tuvugane nawe. I muvugishe. Alo? Mana we. None mube mundetse. Mwaramutse. Twakuretse. Neza, yego, yego.